ndi umwana w'umukobwa wigaga mu mwaka wa kabiri secondaire, yiga kuri groupe scolaire Sembrino. Rero ejo bundi kuwa gatatu yari ari ku ishuri, agaragaza ko arwaye. Mu ishuri ahamagara iwabo kujya mujyana kwa muganga, ariko kubwira ko nyine kumuta, ariko ageze ajya mu rugo nyine akajya kuryama akaruhuka. Ejo rero ubundi baragenda, abandi bajya mu zindi nshingano, uwasigara mu rugo avuga ko arwaye kujya ku ishuri. Nyuma rero umwana wari utashye saa 11 nibwo yashyitse mu rugo, akomanza bamufungurira, ariko ariyumva radiyo iri kuvuga, agiye kureba nyine arebera mu idirisha abona uwo mushiki we yiyahuye, yimanitse umugozi. Mbo kugeza uyu mwanya ntacyo kigaragazwa ko yari afite, cyane ko nawe ntacyo yageze agaragaza. Iyo umuntu afite ikibazo akimenyesha ubuyobozi, haba ku rwego rw'umudugudu, haba ku isibo, haba ku kagari. Mu by'ukuri nta kibazo twari dutuzi yari afite, nta n'icyo nawe yageze agaragaza. Kinini cy'uko yagaragaje ku ishuri ko yari arwaye kuwa gatatu, ejo ntajye ku ishuri kugira agasigara avuga ko nyine arwaye. Rero ariko ategereje ko wenda ari bworoherwe ishuri, urumva iyo umwana agize ikibazo agomba guhita amenyesha ababyeyi nko kujya kwa muganga. Rero ubwo bamufataga moto, we yarayideviyaga agura umumotari ko amujyana mu rugo, mbere yo kumujyana kwa muganga mu mudugudu wa Gacimahembe, akagari ka Burunga. Icyo ntekereza ko ukurikije uburyo byatangiye, niba umwana aho kujya kwa muganga ahitamo, ubumva iwabo bakoze ibishoboka bati umwana najye kwa muganga, ariko wumva nyine ko ibyo byose we yari yarabigambiriye, ariko ashaka kubitegura, ni nko kubitegura kuko ni iwabo bakoze ibishoboka ngo ajye kwa muganga, ariko we urumva ntiyashatse kujyayo kugeza ubwo rero aniyahuye. Icyo rero tuba tubwira abaturage mu by'ukuri, aho kwiyambura ubuzima, ikibazo afite akimenyesha ubuyobozi, akimenyesha wenda n'abandi mu baturanyi, naho urupfu nka ruriya rw'amarabira rwose ni ikibazo, kandi wenda nta n'ikindi kibazo abantu bari bazi umuturage afite. Ibyiza rero ni uko bamenyekanisha ikibazo bafite kugira ngo gishakirwe umuti, cyane ko gahunda ari uko umuturage agomba kuba ari ku isonga, tukagikurikirana kigakemuka aho kwiyambura ubuzima. Nk'uko aba baturage babivuga ngo bitewe n'ikibazo cy'ubujura bukabije bwayogoje agace batuyemo, ngo ntawe ugisiga ikintu mu nzu ku manywa ngo nagaruka agisangemo. Nanone hakiyongeraho n'ubujura bwa nijoro, ibi byose ngo bikaba bikorwa n'udutsiko tw'urubyiruko rwirirwa ruzerera mu dusantere two muri aka gace, rwinywera ibiyobyabwenge bwakwira rukajya gutega abantu mu mayira maze rukabambura. Twe dufite ikibazo cy'ibisambo, uraba ujya mu murima nko guhinga, warangiza wagera mu rugo asanga ibintu byose babijyanye. Nk'ejo bundi navuye guhaha mu byangabo, ngeze mu rugo ngiye guteka nsanga utwo nenzanye twose ntatwo, n'utwenda ntatwo. Ubu ni ukuvuga ngo umuntu asigaye agura agatenge ko kugenda yambaye, nta kugura umwenda wo gushyira mu nzu kuko usanga bawujyanye. Nk'ejo bundi nta n'icyumweru gishize twagiye kuhira ibirayi, dusanga umudamu twa turi kumwe dusanga nta kenda na kamwe bamusigiye, n'ibyo kurya byose babijyanye abana barabwiriwe. Uru gusanga n'agatama bakazituye, mbese ubu twarumiwe. Batwiba buri munsi nkanje bavuye mu nzu inshuro itatu, kandi baza niba baje ku wa gatanu, ku wundi wa gatanu bakongera bakaza, ukwezi kugashira aza buri cumweru adasiba. Banyibye imyenda mu nzu, banyiba ibyo kurya, amasuka njyanaga mu kazi barayiba, mbese nsigara ndi mukangaratete. Ni ukuva kera kose musaza waza bamwatse telefoni n'amafaranga, kandi ni profe yigishaga mu Rwizovu, baramugarika aratabaza, mbese yuko ari umudubamanyamute ku kiraro ni benshi bahabaga, hari ibizu batabagamo bayihishagamo hariya. Urugero nk'iyo santire umukecuru avuze wo ku kiraro, ntiwaba ufite nk'iyo telefoni yatace ngo urayitabiraho, ni ukuyigushikuza unari kubareba barangiza bakigendera, nawe ugasigara mbese n'abantu babaye ba ruharwa ushobora kuvugaho bakakugira ugatinya uti batanyisha ukabare kukigendera. Bitewe n'uko utwo dutsiko tw'abajura twayogoje abantu, kandi ngo benshi mu batugize bakaba bazwi, aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi guhagurukira iki kibazo, utwo dutsiko tukaba twacika burundu kuko ngo bibangamiye umutekano w'abaturage. Turi gusaba ubuyobozi aho bazi igisambo hose bagihige bagifate, dusigarane amahoro, ubwo tube tubayeho neza rwose, babikuyemo twagira amahoro. Turagira ngo mudukore rero ubuvugizi, ibisambo birino rwose mubihanangirize bariya bafata, ntibazongeye kubagarura bazabahezeyo, wenda twagira umutekano. Muturwaneho rwose kuko tumaze kuremba. Turasaba ubuyobozi bitewe n'uko ba midugudu
ayo mariste bayafite barabazi bazafasha ubuyobozi babegereza ubuyobozi noneho ubuyobozi aribwo abo bategeka kuko ntabwo bari hejuru y'amategeko y'igihugu umudukorera ubuvugizi kugira ngo babashe kuba rubantu bakure mu baturage abaturage basigare bagize ute batekanye bafite amahoro kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani aravuga ko kudutse ko twabajura basanzwe batuzi gusa ngo bagerageza gufatanya n'abaturage kudusenya maze bamwe bagafatwa bakajyanwa mu bigo ngururamuco hagataho rero ngo ubuyobozi bukabaye gukomeza gushyira imbaraga mu guhangana n'uko kudutse ko aho twaba turi hose cyane cyane mu dusantere tw'ubucuruzi utudutse ko dukunze kubarizwamo utwo tudutse ko nubundi bisanzwe dufatanya nabo baturage tumenya amazina yabo utwo dutsiko tukadusenya umunsi ku munsi iyo gatsiko kashatse kuza karagize banabe bakora ibikorwa nk'ibyo byo kwambara abaturage turagasenya ubuyobozi igihe cyose buba buri maso kugira ngo burwanye abantu nk'abo abo ngabo rero ni ugufatanyiriza hamwe kubigisha kugira ngo bayoboke akazi barekwe ubujura n'izindi ngeso mbi ziganisha ku byaha nk'ibyo ngibyo aho ngaho rero bahurira rimwe na rimwe turahamenya ariko buriya bashobora kukubwira ngo ni ku kiraro none ejo bagaruka bakakubwira ngo ni ku gahenerezo bari baraza tukabasenya bakaba bajya ahandi tukabasenya bakajya ahandi ariko icyo tubona ni uko ikibi kiratsindwa nta mwanya nta nubwo tuzabemerera ariko abo bose umunsi ku munsi tuba tubashakisha kandi ababonetse barahanwa bakajyanwa ku kigo ngororamuco akigishwa hari ubwo bagaruka rero izo ngeso bazivuyemo aba baturage bo mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze kandi baranavuga kuri iki kibazo cy'ubujura kibugarije ngo muri aka gace hakunze no kumvikana ibibazo by'urugomo n'ubugizi bwa nabi ku buryo ngo hari abaturage bagenda babikomerekeramo abandi bakahatakariza ubuzima aha kabari habatuye muri aka gace bahera basaba ko hakazwe ingamba zo kubungabunga umutekano w'abaturage n'ibyabo Gasto Nirembere BTN TV Ni ikibazo cyo gusorera ibibanza abatuyeho abaturage batuye mu kagari ka Gikaya umurenge wa Nyamirama bavuga ko kibabangamiye ngo dore ko benshi mu bagaragara muri iki kibazo bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bagahera ko basaba ko bakoroherezwa ngo kuko nta mikoro bafite yo kubasha kubona iyi misoro buri muntu ajya afite icyangombwa cyako cy'ubutaka ariko njye ngisoma hanyuma harimo urupapuro rukwereka ingano y'amafaranga usabwa gusora akenshi ku midugudu dutuye kiriya kintu cyo gusora imidugudu dutuyeho usanga ari ikintu kigukira nambangana kubera ko niba nubatse inzu akaba ari iyo kuryamamo gusa sinshuruza nta bundi bucuruzi ngira noneho nkaba ndimo nyisoreshwaho ni ikibazo gikomeye ayo mafaranga iyo ngeze nyabwa buzima butoroshye nkararanye umwaka umwe ikabibiri ikabitatu mba nzi ko ari akaga kandi ku mutwe nk'ubu ngumperutse kuranya imyaka itatu nsanga ubwa mbere barambaza 900 ubukurikiyeho byari 8 birongera biba 200 hahandi 9 kubera ko ntabashije kubona muri wa mwaka bagenda bahana ubukurikiyeho bagahana ku buryo ejo bundi nasoze iyo myaka itatu nsanga harimo 30,000 n'ibindi noneho narabaje nese aya mafaranga ko ari menshi kandi ntangira gusora nasoraga 3,690 ngira ngo none ko mu 19 bigenda cyo barambiye ngo ntubwiye ko hari akazi ngo ako kazi une kamba yime kahozeho kw'abana baryamamo nta bucuruzi bundi kagira rwose kari mu rugo barambwira ngo iyo ngiyo ibarwa mwicuruzi aya ni ikibazo kinkomereye kuko kuyabona birangora none nareba noneho nkabona nta n'impamvu yo gusora inzu ntamu kwidacuruza iyo nkurikiranye ibiganiro bya Rwanda Revenue numva ngo gutanga ngo inyungu ku musoro ngo umusoro ku nyungu nta nyungu zindi ninjije na hantu njyemo nkaryama n'umuryango wanjye ariko nta mafaranga yandi ahanyinjiriza noneho kumbaza amafaranga yo kuza kuhasorera numva bingoye ntago ndabyumva kuvuga ngo wenda twarigometse twagize gute ahubwo ni ubukene twarayabuze ngo natwe tube twasora nta handi tugira aho ngaho dutuye nyine niho bavugaga umuntu agomba gusorera ikibanza cye nyine buri mwaka ugasora ariko noneho biza gusanga iki bamwe nyine twabuze ubushobozi turabakene kandi akazi urimo ni burende ukareba rero nanone ukuntu uri bukavemo kenda kukugwira ukajya no gusora bikagushobera noneho ni uko tubiteganya bitewe n'uko ku byangombwa nyine biriho noneho tugateganya ko
wenda bazavuga ko ari ubwigomeke bakaba batabanze gusora abatera abanyamafaranga nyine bazaza bagateramo bakubaka twibakadutuka bakadutura hejuru abamataje ubwo gasanga rero nanone twe bitubereye ikibazo agaruka kuri iki kibazo umunyamanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Nyamirama Karurangariwo akaba yabwiye umunyamakuru BTN TV ko iki kibazo bakizi ndetse n'inama njyanama y'akarere ikaba yaremeje ko basonerwa gusorera ibibanza batuyeho ngo kuko umuntu wo mu cyiciro cya mbere atabasha no kubona amafaranga yo gutanga asorera ibibanza inama njyanama y'akarere yarabitwemereye kandi ahubwo nuko tutaragera muri Gikaya ariko hose turi gukora urutonde rw'abantu mu cyiciro cya mbere n'imitungo yabo uburyo bose bazasonerwa batazajya bishyuzwa kuko ntago baba ku muntu atishoboye ejo giye kumubaraho n'imisoro inama njyanama y'akarere yarabyemeye kandi na Rwanda Revenue yari yarabiproposje hari ndetse hari n'imidugudu imwe n'imwe igiye gushyirwa muri gahunda yo gusonerwa imisoro kubera nta bikorwa remezo ifite ubwo biri gutunganywa kandi raporo ziratangwa vuba kuko twahawe igihe cyo kuba twanabisoje kuba abaturage barasabwe gusorera ibibanza batuyeho nyamara bakora ubushobozi bikaba bibateye impungenge ko mu gihe runaka bazabazwa imyenda baganwa nk'abandi bose basabwa gutanga umusoro ariko ntibawutange mubasha nk'uya Fulgence BTN TV mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.